Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze kuri Hand of God. Uyu munsi nje kubaha amasomo ajyanye na psychology. Ese ni iki psychology ivuga ku myitwarire ya muntu? Uyu munsi nibyo tugiye kurebera hamwe hano kuri Hand of God. Mbere na mbere, psychology ni iki? Psychology ni amasomo avuga ku myitwarire n'imigenzereze n'amahame ya muntu. Ese psychology ivuga iki ku myitwarire ya muntu? Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu bitanu cyangwa se amahame atanu psychology ivugaho akunda kuranga imyitwarire ya muntu. Reka duhere ku ihame rya mbere, aha ni kuri Hand of God, ukomeje gukurikira ibiganiro. Ihame rya mbere rivuga ngo ntukajye ufata ibintu nk'aho biguhangayikisha wenyine ku giti cyawe. Ntugafate ibintu nk'aho biguhangayikisha wenyine ku giti cyawe. Bitewe n'iki? Abantu batekereza kuri wowe cyane kurusha uko ubitekereza. Ntugatekereze ko ari wowe witekerezaho wenyine kuko n'abandi baragutekereza. Abantu bagutekerezaho birenze uko ubitekereza, ntukibwire yuko ari wowe witekerezaho gusa. Psychology ni icyo ngicyo ivuga, icyo ni icya mbere. Icya kabiri kiragira kiti kwibanda ku bibazo bizana ibindi bibazo byinshi, ariko kwibanda ku bintu byiza bituma haboneka amahirwe. Ntukibande ku bibazo gusa kuko bishobora kuzana ibindi bibazo byinshi. Tekereza ahazaza, tekereza neza, utekereze ureba imbere, ureba imbere rwose, utibanda ku bibazo gusa, kuko kwibanda ku bibazo bishobora kuzana ibindi bibazo utateganyaga. Reka duhere ku ihame rya gatatu. Ihame rya gatatu riragira riti ntugatinye kugerageza. Ntugatinye kugerageza nibyo, niko ihame rya gatatu ritubwira. Ibintu bishya ugomba kugerageza nibyo bintu bizagufasha muri ubu buzima. Gerageza ibintu bishya rwose kuko bizagufasha. Kugerageza ni urufunguzo rwo kuvumbura ibindi bintu bishya. Kugerageza ni urufunguzo rwo kuvumbura andi mahirwe n'ibindi bintu utari uzi. Ihame rya kane riragira riti ugomba kuba wibuka umuntu runaka. Wibuka umuntu wakugiriye neza, umuntu wagufashije, umuntu ugukunda, uwo mukundana, ibintu byose ukenera ugomba kwibuka abantu bagenzi bawe. Ugomba kwibuka abantu bagenzi bawe nibyo, niko ihame rya kane rya psychology ritubwira. Ihame rya gatanu ari naryo rya nyuma riragira riti nubwo bishobora kukubabaza ubu, ibibazo n'ingorane uri guhura nabyo bishobora kuvamo ibisubizo ahazaza. Gerageza wibabaze, ukore ibishoboka byose kuko uko wibabaza cyane nibyo bishobora kuzavamo ibisubizo ahazaza. Gerageza rwose. Ayo yari amahame atanu ya psychology avuga ku myitwarire abantu bakunda kugaragaza. Yari Hand of God wari ukomeje gukurikira, ndabashimiye.